Imana ishimwe. Hallelujah. Imana ihabwa icyubahiro. Glory to God. Imana igiye kongera gusana amarembo yasenyutse. God is restoring destroyed walls. Amarembo yarasenyutse. Gates that have been destroyed. Amarembo yarasenyutse bihereye mu nzu y'Imana. And it started in the house of the Lord. Hallelujah. Urufatiro twari turiho niwo tukiriho. The foundation we are on is the same we are still on. Amen. Hallelujah. Amen. Ese turakizera. Do we still believe za nyigisho? The teachings. Hallelujah. Twumviye mu ntumwa n'abahanuzi. That we would hear from disciples and apostles. Cyangwa haje n'abahanuzi babivanga bapokeye. Even there are prophets who are false. Ariko Imana iracyafite uburyo mu buzima bwawe. But our God still has his own gukora ibintu ways. bidasanzwe. He's still able to do great things. ukuri bene data. Let me tell you the Imana truth. yasanye nta muntu wayitera inkunga. When the Lord restores, no one Imana yabohoye nta muntu wayifasha. When the Lord delivers, no Imana one yavuze ngo baho nta wundi muntu washira. When the Lord says leave, no one else can challenge that. Hallelujah. Iyo mpamvu nashatse kugira ngo dushireho iyi ntuza kugira ngo mubyumve. That is why I want to, so that you understand very well. Amen. Amen. Ezra 3 ku murongo wa 12. Ezra 3:33. Ngo ariko benshi mu batambyi n'abalewi n'abatware b'amazu y'abasekuruza n'abasaza bari babonye inzu ya mbere, bari barigeze kubona the first building, bari barabonye inzu ya mbere, bari barabonye urusengero rwari rwarubatswe na Salomo kera, bari baruzi aba ubwo wenda bari bageze muri za 80 wenda cyangwa se 70 ya myaka 2 ivuga, sinzi yo bari bafite babibona bubaka fondation ya kabiri. Aba basaza urumva harimo abalewi, harimo abatware b'amazu, abantu bari bakomeye bene data. These old men were great people. Harimo basekuruza abasaza bakomeye. They were great elders. Bari barabonye inzu ya mbere. That had seen the first house. Babonye urufatiro rw'inzu rushinzwe. When they saw the foundation of the house before them, bararira cyane. They cried. Baraboroga. They cried. Abandi benshi basakuza cyane. And the others shouted. Basakuza cyane bishima. And the others with a loud voice. Loud voice and rejoicing. A loud voice with joy. Yeah. Kuri 13 ngo bituma abantu batabasha gutandukanya ijwi ry'ibyishimo by'abantu n'ijwi ryo kurira kwabo, kuko abantu basakuzaga cyane amajwi arenga urusaku rukagera kure. Ndagira ngo mbabwire mwumve uburyohe buri mu nyubako. Let me tell you the emotions ziri mu nyubako. Emotions in a building. Imana yongeye gusana. When the Lord has restored. Mwumve ibintu byabaye. Listen to what happened. Habaye icyo bita emotions ziri mixed. There was mixed emotions. Hallelujah. Ndasanga Imana igukorera ikintu. I pray that the Lord does something for you. Yongera igira ikintu irema mu buzima bwawe. And create something in your life again. Hallelujah. Ahangaha ni inzu y'Imana. This was the house of God. Ariko abato, but the young ones, wenda barasakuzaga. Yes, maybe they shouted. Bagaseka. And they would laugh. Ntanubwo bazi amateka. Because they don't know history. Ntibigeze babona urwa mbere ngo bavuge difference y'urwa mbere n'urwa kabiri. They didn't know the difference between the first and the second. Ntibazi brand uko imeze mbere. They didn't know the former brand. Urumva ntibazi ibyo bintu. Barabonye abasaza barira. And they are seeing old men weep. Bararizwa n'iko abavye. So they are wondering why they are crying. Abavye kweri bagiye kutuvangira. These old men. To a new generation, come on. We are a new generation. Ariko abasaza. But the old men bararira. Cried. Nkunda hano muri Yohana 11:35 bavuga ngo Yesu ararira kugeza isaha n'abateoloje byarabacanze. I love that verse that says Jesus wept. Kuko yararize gusa ntabwo bazi cyamurishije. Because he wept and no one knows what made him cry. Ariko minyoni yakwiyongereraho iki nawe ugashiraho icyawe yararize. So you can add your own, I can also add my own. Nkunda kurira birimo suspense. I love crying with suspense. Niyo turira pastor burya ngo abarakurira ngo tana kwacu ngo maze amarira yacu ngo akayashira mu icupa. Even he takes out amarira yose turira in a bottle. Agenda yandika burya iyo mbize amenye icyo mvuze. So when I cry, abaturage bari iruhande rwanjye. But the people next to me, they will not know. Hallelujah. Burya turize aravuga ngo minyoni arijijwe niki. So when you cry, ariko iruhande rwe mwateranye hamwe. Ashaka kuza kuguhanagura ati komera ati mwana wawe azakizwa ati komera kandi uzabyara mama yazi kutarabyara. Abarokore bagira udutendo twinshi. Because Christians always have. Ushobora kurira ufite umugabo utarakizwa ati komera nawe azabakizwa nshuti. You may cry thinking ariko nkunda Yesu. But I love Jesus. Kuko we azamarira yanjye. Because he knows my tears. Azirondise n'ikindishije. He knows when I cry. Azirondise marira y'umunezero. He knows if there are tears. Azirondise nama ntangara kumbe nasinye sheke munakaza kunkomeza ndi mwishima. And I'm signing a check and I cry because of joy. Ariko nanvugiye hallelujah yavuye. Hallelujah. Ndashaka kuvugira umuntu mbwira ngo hari amarira
uruvange abadayimoni batazabasha kumenya icyo ari kuvamo. There are tears that are going to confuse the demon. ndi wowe nabivuga cyane turi building. Tell your neighbor, kubaka fondation gusa. rebuilding the foundation. ntabwo inzu yari yazamutse The house was ariko ready. babonye fondation. And when they saw the muri foundation, make fondation meaning the baravuze ngo foundation, tubonye fondation now that we see the n'ibindi foundation, bizazamuka. also everything, kuko hari urufatiro. because there's a umva bizaba bizamuka tuzaba twaripfiriye twarashiye rusororo dore turabasaza. Now we are ariko kuva able- tubonye fondation, But now that we kuva see the tubonye ibyo foundation, twasenge bitangiye, now that we see kuva the tubonye ibuye ry'ifatiro, now we see the stone. barasakuza ati They shouted. reka turire bakigira umunyabutare. Bibiliya ivuga ngo they cried with a loud voice. Basakuza n'ijwi rirenga. kera Bujumbura twe duturanye n'ababembe. We used to live next to that tribe. abanyekongo b'ababembe barya isenene. That Yesu ahabwe icyubahiro, Yesu ashimwe cyane. Twari duturanye nawe i Bujumbura. Amen. Donc urumva ahantu kuri quartier ahantu bari batuye, twe dutuye kuri Première Avenue quand même. we used to live with such people who eat Noneho grasshopper. baba bafushe umuntu. Yewe wahitaga ubimenya. So when they lose someone, you would know. Ukabona umwanya muto uko ari abo twabaga duturanye mukamenya uko bimeze. Ukabona ararize mu kanya gato anyoye n'igikoma. And then they would cry, but also drink some porridge. Ukibaza yarizwaga n'iki uyu mutipe. And you wonder why were they crying? Ariko bararize abasaza. But the old men cried. Bararize. They cried. Bararira. They cried. Noneho habamo ikintu. And then something happened. Urumva ngo bari babonye urufatiro Because they had seen the rw'inzu foundation rushinzwe. of the house being built. Gira umuntu umbwira ngo nubwo wahuye n'intambara urufatiro rw'iteka ruracyahagaze mu buzima Even bwawe. if you make battles, the foundation of the Lord is still strong in your life. Yo basiba n'umuntu mwasenganye ntubibwire umuntu mudakundana sinkunda abantu bashanuka. Speak to someone at least that you Bibwira are umuntu praying with, mwasenganye utu urufatiro rw'Imana and tell them the foundation of God ruracyahagaze mu buzima bwawe. is still strong in your life. Kwanditsweho ngo Uwiteka And it is written on azare that the Lord knows. izaba rwavugira amen. Amen. Nuko noneho babonye abasaza burya ngo basakuza barira. And when they saw the old Pastor, men ngo cry, n'abandi benshi and so many more, ngo n'abandi benshi ngo basakuza cyane kandi burya abantu barasakuzaga bakurikije ritme y'umusaza. I think they were shouting compared to the old men. Ibintu biriho by'agakiza turaza twarira tukabona barirana natwe tukagira ngo babirimo kumbe bari mu kindi gihugu. There are times we cry with people and we think we are together, yet they are also in their own world. Uzabibona ibigeragezo bishe. And you see it when trials come. Bimeze ngo nka zanze ebyiri. It is like two Tumwe ku houses, musenyi indi kuri rufatiro. one on sand, one on the rock. Gira umuntu umbwira ngo urufatiro ruracyahagaze mu buzima bwawe. So tell your neighbor the foundation is still strong in Ngo your life. ziyanze uko ari ebyiri. So the two Ngo houses, ngo imwe iri ku musenyi ariko indi iri ku mabuye kuri fondation. one is on the sand and another is Iyo on the rock. fondation ni urutare. So the Kandi foundation urutare is ni the rock. Kristo Yesu. And the rock is Christ Jesus. Noneho ngo zose zirahagaze. They are all Ku buryo standing. uzibona zihagaze avuga ati wow. When you look at them, you appreciate them. Ni maison jumelle. They are twin houses. Wow. Amen. Reka rero ngo haze ibintu bitatu. So let three things come. Haze ibintu kimwe cyitwa imivu, One is called ikindi floods, ni imiyaga, ikindi ni imvura. then wind and rain. Subiramo imivu, Floods, imiyaga winds, n'imvura. and rain. Ibyo bizaza nabishaka ntabishaka bizaza. Those things will come whether you Umva niyo want it or mwaka not. wakwitwa ibihamya ukitwa rebranding ibyo birahaba. Even if a year is called evidence or rebranding, they still come. Ikibazo si uko bije naho So bigusanze. the problem is not that they come, but where do they find you? Umuntu mbwira ngo impamvu ukicaye aha ni uko sha byagusanze ku rutare. The reason you're seated here and they found you on a rock. Iyo bitagusanga ku rutare ntabwo uba ugiseka 2020 wowe wabaye akantu kabi k'akagome ariko Imana ishimwe ko ubasha guseka ukanezerwa mu Praise be to mutima. God that you still smile in the house of the Lord. Haleluya. Amen. Singiye kuvuga imivu ikisobanura. I won't speak about Ni bwa floods. bugeragezo bukubita. Those are trials. Ukabona karagutunguye karaje gaciye hose Imana iki nacyo kivuye he. It just comes abruptly. Imiyaga ni bwa bugambo ni bya bindi byose biguhagurukira utwo n'utuyaga. Winds is the words Ariko they hari speak ikindi about gikomeye you, cyitwa imvura. but then there's rain. Imvura iva hejuru ntiwayikontorora. Rain comes from above, you cannot Imvura icyo control it. wayikontoresha ni umutaka ukayugama cyangwa ukicara ahantu ikabanza ikagwa igashira. You only have to sit and wait or use an Imvura ishobora umbrella. kuba umuyobozi wawe. The rain may be your boss. Imvura ishobora kuba ikintu kiri hejuru kuri leadership ukoreramo cyangwa se ahantu uri udashobora kugisha impaka. The rain may be the leadership you serve under. Ikigezo cya Sawuli kuri Dawidi cyari imvura. The trial of Saul on David was rain. Ntacyo yamutwaye ariko agahora ashaka kumwica. He did nothing to him, but he wanted to kill him. Amwicira amavuta nawe atihaye. And kill him because of anointing. Urumva? Hasi amavuta ko tutayasabye ko atari intuza atari olive oil twagiye kugura muri supermarket. This is not olive oil we went to buy Ariko from the intambara supermarket. y'imvura. But the
ariko ngo ibyo battle of rain. byose And with all that, bizaza it will come. ariko ngo nibijya ku nzu iri ku rutare But izaguma when they ihagaze find the house on the rock, it shall remain standing. ariko nibiza ku nzu iri ku musenyi But when they find a house on nyumba sand, itanguka it will fall. nishaka ibiri bien décoré No matter how decorated it niyo is. mpamvu navuze ngo muri iyi 21 jours twe kujya muri ruswa tujye muri fondation So 21 days, don't go into corruption. Go wemere into umuntu foundation. ukubesha Don't allow anyone to lie to you. tekereza ku rufatiro rwawe Think about your foundation. ntiwemere na Paulo yarabivuze aravanga umuntu uzaza mu Bagalatiya 1:8 ngo akaza kubakura ibyo mu kubakuramo ibyo mwizeye mbere fondation ya kera Even Paul said it, that whoever wants to take you from what you believed before buri Bagalatiya 1:8 ngo akabakura mu byo mwigeze kwizera mbere and takes you out of what you believed ngo niyo before. yabagiye Paulo Even if it is me, cyangwa se ari Paul, marayika uvuye mu ijuru or an angel from heaven, uwavumwe let them be cast. aravuga ngo niyo yaba ari apotre Paul jewe apotre Paul mvumwe cyangwa se marayika uvuye mu ijuru Even if it is Apostle Paul, let me be cast. bivuga ngo Meaning, urufatiro rurakonta kurusha ibintu the byose foundation counts more than uru anything ni else. urufatiro uzajyana abanyakazi muri Afghanistan rukajyana nawe This is a foundation you go when you get a job and it goes with you. dore ko Imana igiye kubagira neza ikabaha umugisha ikabakomeza Because the Lord is going to bless you and make you great. bamwe mugiye kuziga mu mahanga Some aho of you are going to abapasiteri banyu study batari hafi haleluya where your pastors are niyo not mpamvu near ugomba no you. kwitoza That is why you need to prepare. amen kuba umukristu ushobora kuba uri ahantu itoro ryawe ritari umushumba watari ariko ukabasha kumenya kuri kumwe na Kristo umushumba w'abashumba To be a Christian where your pastor is not and then know that you're always with Christ. amina Amen. mvuge amen ya vrai Amen. ya ubwo nibyo navugaga nuvuga ngo urufatiro rurakonta abandi benshi barasakuza cyane ngo bishima ariko harimo n'abandi bishimye gusa ko fondation yabonetse ariko bariya bari baramenya agaciro ka temple k'urusengero The old ones knew the value of a temple. bari bazi kubaho udafite aho uteranira akaga kabirimo They knew how when you don't have where you fellowship, how challenging it is. ntabwo bariraga banezerewe kubera ngo ari fondation ihenze They were not crying because the foundation was expensive. ntabwo bariho barashima kuko wenda bivuye ahantu hahenze They were not praising because it was ahubwo costly. icyabarizaga ni ukumva bashobora harimo ikintu cya nostalgie Amen. It was because of nostalgia. bongeye kwibuka And then they remembered. ruriya rusengero rwasenywe When a church is destroyed, ruriya rusengero rwase temple ruriya rusengero rwasenywe rwa rusengero rw'agaciro yego the temple that had been destroyed was precious. rwa rusengero baboneragamo Imana And they would see God in this temple. muzi ko barutaha n'umuriro wamanutse And when they also launched it, fire came rwarimo down. fire There was fire. rwa rusengero rurimo ubuntu So it was a temple with bari grace. barahabyariye They had gotten bari babies. barahashakiye They had married. bari baragiye ku igaburo ryera They had had Holy Communion. akwibaze imyaka 50 irenze hafi 60 utakijya ku igaburo Imagine 50, 60 utakibasha years kubona aho plus, uteranira n'abera and you wouldn't come to fellowship utakibasha kubona uburyohe when you can't see the sweetness rwarasenyutse because it had been destroyed. babibonye So when they saw babona it, fondation they saw the foundation. ese nshuti yanjye ujya ugira gratitude ujya ushima iyo ukibona akantu kakibanza Do you have gratitude when you see something that starts? ntabwo bategereje ngo basakare They didn't wait for, basakuje ku Closure. mabuye ya kibanza they only screamed when the stones were abo put. ni abakozi b'Imana And these were servants of God. haleluya bakibona gusa inyubako itangiye When they saw the ubwo foundation being ndavuga laid, urufunguzo rwa rebranding rwo kubaka I'm speaking about the key of rebuilding. bahita bazamura icyubahiro cy'Imana And then they gave God the glory. nibaza ko ntari ndi muri iryo teraniro ariko bavuze ngo Mana aho ugejeje ukora mbaye I ngushimiye was not with them, but I believe they said, Lord, we thank you for what you are ibi about nabyo to do. ndabigushimiye And we thank you for all this. baranezerwa cyane And they were full of ariko joy. biravanga But then there was a bibamo mixture. n'agahinda And there was also sorrow. agahinda tutazi twagatekereza Sorrow that we don't know about. ese aba bantu bazi igikoretse aba turi kumwe These people we are together, do they know what has happened? ese aba bantu bazi akaga twagize iyi myaka yose Do they know the trouble we went through? muzi ko batari bazi neza les jeunes batari bazi neza ikintu gikoretse The youth didn't know what had been done. burya utazi ikintu gikoretse no mu mbaraga zacyo nta nubwo ukirinda neza Even when you don't understand something, you don't value it. ariko birakenewe ko tugira amakuru So we need to have information. niyo mpamvu muri rebuilding muri bukamosi yongera guhamagara mu igitabo cy'ibya babyita Deuteronome mu gifaransa second law That is why in the book of Deuteronomy, ni igitabo bavuga ngo bita second law amategeko ya kabiri it's a book of second law kubera ko harimo abana benshi bavutse because there were many children being born. abajama utagakiza k'abajama Tell your neighbor, salvation of youth. murabyumva ntabwo ari agakiza It wasn't nta gakiza salvation. k'ubujama kabaho
Because there is no such kind of salvation. He called them. arabahamagara He called them yongera kubibutsa and reminded them. abasubizamo kiriya gitabo rero And nicyo this cyitwa book of gutegeka kwa kabiri which is called a kuko book of hari abana bari Deuteronomy. baravutse batazi imana yabo ibyo yajyaga ikora Because children were born and didn't know yongera what God is kubasubiriramo doing. iby'imana yabo So he reminded them. yongera kubabwira iyi Imana yabo ukuntu ikomeye He reminded them how great yongera kubabwira God was. ukuntu yabaneshereje He reminded them how yongera God won kubabwira for ibyo them. by'abanaki babakoze He reminded them what was aravuga ati done aba to them. banaki bo Imana yaravuze ngo ntibazibagirana ibyo bakoze ahubwo aho muzagera hose mujye mubarimbura ntimukabababarire And he said you can never forget them, always rebuke them. ahangaha niho yababwiye ngo nimumara kurya mugahaga And he told them when you eat and you're mukamara kubaka satisfied amazu meza and you build good muramenye houses, ntimuzibagirwe uwiteka Imana yanyu never forget the Lord haleluya wabakuye mu gihugu cy'uburetwa kwa Farawo that took you from the country of Pharaoh akabacisha mu nzira zitandukanye and took you through a different journey. ntimuzibagirwe Please never forget. aho niho yaproclamye n'imivumo ishobora gukurikira ku bantu batumviye Imana And then he spoke about the curses that will follow people who are buri muntu umbwira ngo disobedient. natwe tugeze muri second law So tell your neighbor we are also in the second law. ndashaka kugira umuntu biguti tugeze mu gutegeka kwa kabiri Tell your neighbor we are in the second law. Yesu ashimwe Amen. Yesu ashimwe Amen. turi mu gihe kigoye We are in troubled aho umuntu times. aza yuzuye umwuka wera akababwira ati mfite indirimbo nsha umugongo wose uri hanze Someone is filled with the Holy Spirit. They say they have a new kandi song. bamuhamagara bakamubwira ngo hariya ibukuru handi hanze baragukeneye agahita amenya kwambara neza And when they call them ariko yaza hano mu elsewhere, nzu y'Imana ntamenye kuyiha agaciro but when they come in the house of the Lord, they don't value God. none se ubwo tubivuge ngo iki So what do we hakeneye call igitabo that? cya kabiri You need the second law. mwamvugiye ngo amen Amen. ndashaka kumva amina yavuye Amen. haleluya ndabibona ko muri gufashwa haleluya Amen. amen ya tugeze mu gihe We are in times. ubona umuntu w'umukozi w'Imana adafite bibiliya You see a servant of the Lord afite without a telefone Bible. hano mu mufuka n'ibintu bibyimbye And they have a phone in their pockets and their pockets are kibazo se full. yaje kubibyimbiriza hano And you wonder why lots of things in their yivanamo pockets. yes huh? come on So they remove the phone. ukavuga ariko nubwo ari iterambere kamembe You say even if it is technology, hariho nobility at least there is nobility igomba abana b'Imana that the children of God should have. bwira mugenzi ngo ariho aravuga iby'abasaza So tell your neighbor I'm speaking about the ancient. mwamvugiye ngo amina ya cyane Amen. yesu ashimwe cyane Amen. yesu ashimwe Amen. ukabona umuntu rwose You see ari ariko someone, inyashikireti imbere mu iteraniro ry'abera they are chewing gum in the church. iracyakora irakora ibiki ariko mwamvugiye ngo amen yesu akwicyuye Amen. imbere kuri altari Before at the altar. yesu ashimwe Amen. ugasanga tuba turatoragura ibintu byose We are picking everything. ibiki se wabikuye he wabisomye muri bibiliya wabyumvanye umuntu Did you read it from the Bible? ugasanga indirimbo tuba turumva hirya tuba turazirahura kandi Imana ishaka kuduha indirimbo nsha God wants to give us new songs. ndashaka kugira umuntu umbwira ngo rebuilding So tell your neighbor rebuilding. ariko mwambare tukavuga ngo dusa n'ingike mu ntabare mu Tell mbabare your neighbor rebuild the walls. yesu ashimwe cyane Amen. haleluya Amen. amen Amen. ni ukuri pe ukabona umumama ni ukuri w'umukozi w'Imana ngo ni reverend pasteur You see a servant afite of the amameshi Lord, y'umweru they have white braids. y'umweru mwambabara hari izindi culture nta kibazo ariko ndavuga nawe ntibafite umwuka wera koko There are other people. You also don't have the Holy Spirit. yes habwo icyo ariko mwamvugiye ngo amen Amen. noneho zikagera aha hepfo And then they are ariko this kujya long. kubwiriza imwe ikabiraguye And then as you preach, one falls kandi agahita off. avuga ngo haleluya And then you shout hallelujah. ntabwo nshigikiye ba bandi nabo badakaraba I am not supporting those who don't bathe. nabo ni ibindi tuzaba tubavuga Maybe those ones are for another yesu ahabwa time. icyubahiro Amen. ariko byibura tube balance But at least balance haleluya duhagarare and tube stand smart and be in the smart. spirit Mu mwuka. kandi biri mu mwuka bijya inyuma And what is in the spirit, let it come outside. basi ndashaka kureba basi niba koko mumbabarira tukavuga Amen. amen ego ndabizi ko turi muri generation ivuga ngo come as you are yes you come as you are then Imana ikagupurifiya numara kwinjira We are in a generation that says, come as you are, and the Lord purifies you. nyawo ndabatinya se You think you'll scare me? haleluya semeni amina Amen. haleluya Amen. ariko ntabwo ndavuga ngo mube abaturage mbona ndi umuturage I'm not saying you ntagapantaro become ugashyiremo usobeke ukube smart ariko wambare kamwe ibintu bisobanutse be smart umenye and be time ya decent. corporate nabo hanze barabizi corporate ibya dina ibya gala bigira time yabyo nibyo kuri plage bijye kuri plage There are different things. There's casual, there's smart. ni ukuri ntabwo nzaguca wagiye wambaye kuri plage will ariko not ntabwo put ugomba you kuza away on ahangaha the beach. haleluya wambaye imyenda ya beach ahangaha uturirimbira You cannot come here in beach clothes. ko mwamvukiye ngo amen nashakaga kumva haleluya gusa pastor noneho babonye abasaza urufatiro rugarutse
baravuga ati noneho tugiye gukira bya bintu byose we. So when they saw the old men, byari byarateye abantu, we are going to be saved from all these we things. byari byarabateye banza tugiye kubikira. I think we are going to be saved bivuga from ngo them. zana igitambo none aha ngo birashushe ngo ndahita mbikora none aha by'abamagicien That bringing a sacrifice bimaze like magicians. Maze kwivanga. When things are mixed up. Bamwe muri mwebwe kwa kudasenga barakubwira ngo zana icyayi ngo tugikoroge dushiremo isukari ngo urakinywa gusa witukira kwa kudasenga ngo tugushaka ibyoroshe uri umunebwe. And some of you, because you don't pray, you want kandi easy biravuga solutions. cya Yohana mubatiza ubwami bw'Imana buratwaranira. That the kingdom of God is mutwaza mwiki igitugu. and you take it by force. Gukina ugomba gukurya ariko wagiye ku gitugu cyawe. So you don't have to joke. Hallelujah. Niko bimeze. I'm sorry to say. Amen. Ndemera neza ko turuhutse turi amahoro. I believe we are well and rested. Ariko biravuga ngo musenga ubudasiba. But the Bible says pray Mujyango Imana ceasingly. yaribeshe. Do you think God likes Musenga that? ubudasiba. Pray ceasingly. Kwanza nandwa seasonally my dear. Ceasingly. Yeah, gutyo nyine. Amen. Without ceasing. Without ceasing. Yes, that's Amen. it. Amen. Ariko numva nanjye ntagerageza. Amen. Ariko mugenzi ngo niko bimeze. Hallelujah. Kugira ngo urumva uratwara imodoka leko sheto kwa As you're driving, you're praying. Sataka lebo sheto lebo seto lebo lebo seto lebo bidushe orika sataka In the bathroom, uroga. as you're bathing, Uri Imana yanjye ndacyakwemera you're praying. bya mugenzi ngo niko bimeze. So tell your neighbor that Satani yo mu gihe cya nyuma nayo ntituje. even the devil Nawe ugomba kugenda n'igicano cy'Imana mu buzima you bwawe. have to go with the altar of God. Mvuge ngo haleluya. Hallelujah. Rebuilding Amen. iraryoshe nayibonye. Rebuilding Abandi is benshi basakuza amazing. cyane bishima bituma abantu batabasha gutandukanya ijwi ry'ibyishimo n'ijwi ryo kurira kwabo kuko abantu basakuzaga amajwi arenga urusaku rukagera kure. Ndasaba ngo tusakuze kubera ikintu Imana igiye gukora. I pray that we all shout because of what the Lord is about to do. Bene data igihe kirageze abadayimoni batubwira ngo ntitugomba kubwira abantu ngo ntituceceke. Niba wakiriye Yesu ntabwo wabiceceka. Niba wabonye fondation yubaka. When you see the foundation being laid, Ugomba gusakuza bikagera muri Australia. you have to scream and it gets to Australia. Umuntu mbwira ngo you are a soul winner. Tell your neighbor ugomba kugarura benshi. Ugomba kugarura benshi. You have to win Dukeneye souls. urusaku You need to shout rw'abarokore. as Christians. Urusaku rw'ababonye fondation yongera kuba. Those who have seen the foundation being laid, Twongere tubone urusaku. so that we see those who can shout. Ngasifiwe sana. Amen. Muvugire ngo amen. Amen. Noneho tugiye kujya adusome Psalm 137. Let's go to Psalms 37. Yego niba yadusomera. Okay, mpasome. Ku murongo wa mbere. Ese Nehemiya ikintu cyamurijije ni igiki koko? Nuko urufatiro rwari rwarasenyutse, inkike zaraguye hasi. Fujyana wenda bifite neza mu cyongereza nyine walls zari zarabaye broken, ariko ziri down. Hanyuma dusomere reka mpasome reka gato haravuga ngo kugira ngo nihute ndabona abasaha ntaragera ariko kugira ngo nyacokoreshe neza ngo twicara ku migezi y'i Babuloni ngo tukarira twibutse Siyoni. Ku murongo wa kabiri ngo ku biti bimera ni Psalm 137 Zaburi 137. Psalms 137. Ya uhereye ku murongo wa mbere ngo twicaraga ku migezi y'i Babuloni tukarira twibutse Siyoni. Tukarira ku biti bimera ni ibiti bimera biramera iruhande rw'amazi yo hagati y'i Babuloni. Twari tumanitse inanga zacu. Ku murongo wa gatatu kuko abatujyanyeho iminyago badushakiragaho indirimbo aho hantu bakashaka kudukamuramo indirimbo tutakizibitsemo. Abatunyaze badushakagaho ibyishimo bati nimuturirimbire ku ndirimbo z'i Siyoni. Ku murongo wa kane twaririmbira dute indirimbo y'Uwiteka mu mahanga. Gatanu Yerusalemu ni nkwibagirwa ukuboko kwanjye kw'iburyo kwibagirwe gukora. Gatandatu ururimi rwanjye rufatane n'urusenge rw'akanwa kanjye nintakwibuka nintakunda Yerusalemu nkaharutisha ibyishimo byanjye biruta ibindi. Amen. Karindwi dusimbukiye kuri karindwi. Uwiteka ibukira abana ba Edomu wa munsi w'i Yerusalemu nibo bavuze bati ngo baravuze natwe uyu munsi turaza kuvuga. Amen. Aba ni abanzi bavuze natwe uyu munsi turavuga twubaka. Amen. Nibo bavuze bati muhasenyane n'imfatiro zaho. Ntimuhasenye bisanzwe muhasenyane na fondation. Barabagome we. Ubundi umuntu yamaze gusenya fondation iraho ngaho ariko bari baza agaciro ka fondation. Iyo umuntu mbwira ngo hari ibanga muri foundation. Tell your neighbor there's a secret in the foundation. Baravuga ngo muhasenyane n'imfatiro zaho.
ntimwubake ntimusenye ako muhasenyane n'imfatiro zaho kandi hari hubakitse bene data fondasiyo zabo zaramanukaga zimanuka. Their foundations were uko inzu deep. izamuka nuko fondasiyo yagombaga kumanuka cyane. The foundation was very ariko deep. ntibatinye kumanuka barasenya. But they erased it. ku murongo w'umunani ngo wa mukobwa w'i Babuloni we utazabura kurimburwa. urumva hazahirwa uzakwitura ibijyanye n'ibyo watugiriye. ku murongo w'Icyenda hahirwa uzafata abana bawe hari uburakari bwinshi akabahonda ku rutare. Sabwa icyubahiro. Haleluya. Amen. aha hantu iyi psaume This psalm irakwereka situation y'itorero. shows you the situation of the church. dushobora kutavugana Maybe we don't talk together, we don't talk to one another, irakwereka situation y'abana b'Imana. but it shows you the situation of the children of God. iki gihe iki kintu kiratwereka aho abantu batuye nubwo tutabivuga. This time shows us how people are. burya ntabwo ushobora kuvuga ngo nibutse iminsi ya kera utayifite. You cannot say you remember all days when you don't have them. ugomba kuba warayibayemo. You need to have lived in ukabona them kuyibuka. and then remember them. urwo tufite uruvange. So we have a iyo mixture. tuvuze iminsi ya kera harimo amavuta ko iyi ni iya kera ya hehe. When we say old days, some wonder which old days. ariko iminsi ya kera irahari. But they are old days. ntituri abasaza We are not ancient, ariko turakuze kamere. but we are grown up. harimo abantu bagendanye na Kristo imyaka hano. There are people who have walked with Christ for a long time. Haleluya. hari Yesu. There's Jesus. There's Jesus nakiriye muri 91 ku ijabe. that I received in hari 1991. Yesu wakiriye. And there's Jesus that you hari received. uwo wakiriye ku ishuri muri Jebeyi. There's one you received in Jebeyi. ariko siko bimeze. Amen. hari uwo wakiriye muri full gospel wenda. hari uwo wakiriye ku muhanda. hari uwo wakiriye mu giterane. Haleluya. hari There's one you Yesu received on the mwahuye. street. gira umuntu mbariza ngo waba warakiriye Yesu umwami n'umukiza. So ask your neighbor, have you accepted Christ as your savior? mumbabarire mu bibazanye kandi mumbabarire rwose tubijyane. Please ask your neighbor. ntabwo ndi kwihuta aho ngarukira harabaho ariko ndatwara ibyo nyine. I want to use and ask your neighbor about this. Muririmbyi yaravuze ngo sinzibagirwi gihe nakizwaga ubwo Yesu yinjiraga muri jye. Haleluya. mu mutima wanjye huzuye ishimwe nshimira umukiza wanjye. Haleluya. Nigitangaza. Haleluya. Nigitangaza. Haleluya. Haleluya. gakiza ku buntu. Haleluya. Nigitangaza. twese hamwe nigitangaza jye munyabyaha nahawe agakiza. hari ahandi aririmba ngo mu magana menshi n'abami miliyoni yantoranyije ngo mbimbi inshuti ye narabohowe ndamuririmbira zaburi nyinshi mutima wanjye. Haleluya. twese hamwe jye munyabyaha gakiza ku buntu. Haleluya. jye munyabyaha wagakiza. undi yaravuze ngo iryo jwi ryawe ryinginga nabura nte kuryitaho. Haleluya. Yesu ashimwe. singize Yesu yanyogeje ibyaha. adorons inzira ye ngo nsenge nshime nezerwe. singize Yesu wanyogeje ibyaha. Amen. bwamugenze mwibuka aho mwahuriye. So tell your neighbor, remember where you met Jesus? aho twahuye ni jye uhazi mwami. aho twahuye ni jye uhazi. Amen. mbwire nde wundi utagira umugayo ubwiza buzira inenge mutima
mukunzi wanjye uhora wuzuye ubuntu ugira neza Yesu we sanga upfumbatishe amashimwe abamumenye bamupfumbatisha amashimwe haleluya imbaraga nyinshi neshe irigerageza ndakwifuza mu gihe nk'iki mwami ariko Yesu mwamumpereye icyubahiro uwo mwami we. Can we give glory to Jesus? Agira neza cyane. He's wonderful. Twarahuye. I met him. Twarahuye hari irembo twinjiyemo. There's a gate we entered in. Ngumugabo nta bwenge. Yagiye narwadiko. Abona abandi barimo bagira ngo nawe arinjira. Hallelujah. Nkuko gira umuntu umbwira ngo ibi bintu si soko. Haleluya. Umugabo w'igicucu yagize ngo azinjira kuko abonye Fiona yinjiye. Amen. Nuko ageze kwirembo asanga iryo rembo rimeze nka leta y'u Rwanda. Mu Rwanda ni irembo barakubara haleluya. Yes, ni kwirembo hahandi bamwe bwishurira ni kwirembo. Yego. Yes, ni ura kuri tin number. Yes, ahabwa icyubahiro. Bwamugenze ngo bwami bw'Imana bufite tin number. So tell your neighbor the kingdom of God has a tin number. Ako wakisi umuntu umbwira ngo yo. Iyo mvuze ngo turakumbuye tuba tuzi ibyo dukumbuye. Amen. Hallelujah. Amen. Yeah. Utwigarurire Mana we utwigarurire iminsi yacu we Yesu we imere nk'iya kera Yesu. Twacurangira dute indirimbo z'Uwiteka mu mahanga we dusigaye ducuranga keve. Twamara gucuranga ntabwo ari kundeba abatureba bakamera nkaho baje mwigenzura. Haleluya. Ukabona umuntu arakanuye ibyo bintu yaje kubisura akakubwira ngo iriya ndayishaka iriya ndirimbo iyi sinyishaka, akamera nkaho yagiye mu kabare ko kwa Rando gusaba brochette, akamera nkaho ariko mwamvugiye ngo amina. Haleluya. Yesu we haleluya. Basaba indirimbo nka komande. Ngiye nkunda brochette y'ihene, ngiye nkunda y'ifi, nkunda y'ingiyi, ariko ubundi indirimbo ziramya Imana ntabwo zigomba kuba gushitura. Iyo uhuye n'uyu mwanya ipfa kuba ari indirimbo gusa, iyo utayizi nawe uricyaza, ariko mvugira ngo amina rata. Shout hallelujah. Ariko mwamvugiye haleluya rata abana b'Imana. Haleluya. Yesu we. Amen. Yesu we intare yo mu muryango wa Yuda turakwemera. Ariko mvugiye ngo haleluya. Uvuga ijambo rimwe nabiri n'ijwi rimwe gusa tukagira gute tukabaho. Turakwemera. Ndahamya neza ko jyewe ntibeshe kugukurikira ni byiza, ntacyo bidutwaye kugukorera ibendera ryawe riza muri twebwe. Nawe isezerano ko tutazakureka Yesu we turakwemera. Amen. Naho imboga zabura Yesu we genda kwemera. Mana we
Yesu we. Haleluya, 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 haleluya. Tubyaye cyangwa se tutabyaye turakwemera Yesu we. Dukomeye cyangwa se tworoheje turakwemera. Haleluya, turakwemera, turakwemera Yesu we, turakwemera. Yo uri Imana we, nguri Imana yo kwizerwa, uri uzahoraho, nta gicu we, nta gicu cyo guhindurwa cyakugaragara. Uri Imana we yo kwizerwa, uri uzahoraho, nta gicu we cyo guhindurwa cyakugaragara. Nanjye Mana nzajya ngukorera, Mana yewe, nanjye Mana nzajya ngukorera, oh nanjye Mana nzajya ngukorera. Iratwibutse yo kabyari, iratwibutse, iratwibutse yo kabyari, tumaze umubabaro. Haleluya, hobo shitariyobo kabyari, tumaze umubabaro. Iratwibutse yo kabyari, tuvanye mu mahanga. Iratwibutse yo kabyari, tuvanye i Babiloni. Yo kabyari iratwibutse, iratwibutse yo kabyari, tumaze umubabaro. Gira umuhimbariza mu izi ndirimbo, wazimbira gute mu mahanga utari muri Kristo Yesu? Haleluya. Uri kure barakujyanye i Babuloni, baragutwaye kure y'ubuntu, baragutwaye nyuma kure, baragukanuye. Nicyo Abedomu bakora, arabanza akakuresha, akabanza akagukurura, akagukuruza ineza irariya hanze, akagura ngo banza ubize n'ibyo bintu, ngwino nkwereke uzi gukora neza. Ndakoresha gucuranga ariko ntakoresha abacuranzi mwebwe, ariko ni kwigisha, twese turacuranga, burya niyo ndiyo ndigisha ndacuranga. Haleluya, mumvugire ngo amina. Umuntu wese muri ijoro hano yitwa umucuranzi, gira mumbwira ngo uri umucuranzi w'Uwiteka. Burya hari aburyo ucuranga bikemera. Haleluya, amina, mumvugire ngo amen. Barangije batangira kubabwira ariko mwebwe muzajya mucurangira muri Kristo gusa, mucuranga gusa, imihogo yarumye, ibintu byose byararangiye. Muze tubereka ahantu hari imigezi, muze tubereka ahantu hakomeye. Ni uko isenyuka ryatangiye, gusenyuka byahereye mu gukurirwa bajyanwa. Umuntu ashobora kujyanwa hari physically mu buryo bufatitse ahari, ariko yarajyanwe. Bati nimuze tubereka imigezi iva muri biriya byanyu, imigezi isobanutse. Ariko iyo migezi se Namani aho yavaga ntihari imigezi myiza, munsubize. Ariko ibirembe byarakize. Ariko bya Yorodani yacu, ya Yorodani irimo ibitaka, ya Yorodani ipfuye, ya Yorodani bareba mu buryo bw'umubiri bakabona nta kimaze, ariko yatumye umugabo witwa Namani areka amaplage y'iwabo, areka amapisine y'iwabo, araza aza kwirira muri Yorodani. Mu barokore hari Imana ikiza, mu barokore hari Imana itabara, mu barokore hari Imana yubaka, mu barokore hari Imana ihindura amateka. Ndashaka kumva abarokore banvugira haleluya. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Twakwambara icuye ariko turavuga bigakoreka, tugira ibyo twatura ku bantu bikaba, tugira amagambo tuvuga abantu bakaremeka. Bibiliya ngo nzabubaka kandi muzaba mwubakitse. Turi twebwe harimo amagambo akiza, ariko niba nde turi kubyumva kimwe.
biramugeza ngo dukomeze ducurangire mu nzu y'Imana. Ntabwo tuzaripfiramo, ntabwo tuzarigwamo. Imana izakugirira neza, Imana izakwitaho, Imana izongera igusane kandi izasanika. Inkike yawe igiye kongera kubakika, inkike yawe igiye kongera kubakika. Imana iri kuvana ubwoko bw'Imana i Babuloni, Imana iri kuvana abera i Babuloni. Ndashaka bari kuva Babuloni bava ngo Babuloni urabeho. Babuloni y'agahinda, Babuloni yo gutabwa, Babuloni yo kwihera, Babuloni yo kwanga iminsi iragiye Imana ntacyo yakoze. Babuloni muri 21 jours turakubwira ngo bayi, Imana yongeye kutwubaka, Imana yongeye gukora ikintu gikomeye mu buzima bwacu. Ndubakitse mu izina rya Yesu, ndubakitse mu izina rya Yesu, ndubakitse mu izina rya Yesu. Yatangiye umurimo mwiza muri mwebwe, Imana izawusohoza. Ntabwo tuzajya gucurangira abapagani, ntabwo tuzajya gucurangira abafilisitiya batakebwe. Yaduhamagara yo kwizerwa, Imana yacu iracyari Imana. Iracyari Imana yo kabyara. Mumvugire haleluya niyo mubyemera, mumvugire haleluya mubyemera. Ntabwo tuzajya kuri Babuloni. Haleluya. Nukuri ntabwo tuzataka, ntabwo tuzandagara i Babuloni. Yesu ashimwe. Njya nkunda kubabwira ngo imfura, haleluya, imfura yo mu nzu y'Imana, uwanyuma mu nzu y'Imana nako aruta imfura yo mu Egiputa. Ariko rero n'ijambo ry'Imana rirabivuga, haleluya, ngo mubabyewe n'abagore ntawe uruta Yohani Mubatiza. Mubabyewe n'abagore, ariko muto mu bwami ngo aramuruta. Umuto hehe mu bwami aramuruta. Najya nkubwira ngo urabaruta, uruta Yohani Mubatiza. Ntuzongere kwikompara na Yohani Mubatiza. Yohani Mubatiza yabatije Yesu, ariko uramuruta kuko uri mu bwami. Umuto mu bwami aruta Yohani Mubatiza. Uko byanaya kose ushobora kuba ugikodesheje, ariko ntacyo bitwaye. Imana itanga amazira cyariho, Imana yawe ntabwo ipfa. Haleluya. Tumva Mana we, Yesu ashimwe. Ngo twicaraga ku migezi y'i Babuloni, n'imigezi n'ahantu hameze neza cyane, ariko bamara kuhicara bagatangira kwibuka iwabo, bakibuka iwabo, bakibuka iwabo, bakibuka iwabo. Ibi bintu ugiye kubera ko nabaye mu mahanga. Yesu ashimwe. Ndabizi 12:00 twirukanga mu rugo tuje kumva aho turi mu baturanyi twese twaratahaga tuje kumva iyo ndirimbo yaraduhamagaraga. Ariko mwavuze ngo amen. Yarakubita gukuva utagomba kumera nk'abandi bose, tuzataha. Kugira umuntu umbwira ngo natwe Imana ikudutahura mu buryo bwo mu mwuka. Ariko mwamfashijwe. Ndayizi mu mutwe, ariko aho niho hankururaga kakandi gusa. Apana utununga n'imisozi n'ibirunga ntabara. Yesu we, ako nibande bibuka ibyo bintu ko mwamvugiye ngo amen. Ugahita utaha ukavuga uti baba we, ugahita wumva ijwi rya muhabura ko mwamvuze ngo amen, kumva uranezerewe. Abapeti bavutse ejo bundi ntabwo bari kubyumva. Yesu ahabwe icyubahiro. Haleluya, haleluya. Mwibaze iriya nostalgie. Ndakubwiye ngo iriya ndirimbo yarakubitaga abasaza bacu nuko baje ku rugamba. Yakuva umwana wigaga kuri ETS ati kwa Beheri turahura bose bane bose bakagenda kubera karirimbo gusa. Uti hari imbaraga z'indirimbo. None mwibaze izindirimbo, mwibaze ya mashimwe nizo ndirimbo. Ibi tuvuga ko Yesu agira neza, tuvuga ko Yesu ari umwami, Yesu atabara. Nizo ndirimbo zacu. Iyo twazitakaje abantu ntabwo bakizwa. Akomana. Haleluya. Urumva? Cyewe ndababwije ukuri genda nzi ko mu Rwanda bafite hari isoko itembamwe amata. Isoko itembamwe amata n'ubuki kuba babivugaga. Hari anko wacu ajyaga atubwira ati mwabana mwe ati nzabereka hano biti bicumbi. Je nkagira ngo nahantu hateye ubwo. Narababaye mbonye ibicumbi. Narababaye mbonye ibicumbi n'ukuri bakamana. Mama urabyiwe ati bicumbi, ati mwabana mwe afite carte y'u Rwanda, ati bicumbi, ati no cyo bita ku Rwanda rwa Gasabo. Urumva? Je naciye hano biti saa 9. Ako nkeye mbaza abantu bucumbi ni hereka ro nzabone bicumbi.
uriya mugenzi ngo rero ijuru rirenze bicumbi naho bihuriye n'ibicumbi n'icyo amaso ataragira gute n'icyo amatwi ako mwavuze ngo amen aho niho tuzaba akogira umuntu umbwira ngo tuzaba kuri ya ngoma yewe ngo nzamubona amaso ku yandi nzamubona Yesu genda wicare inshuti nanjye wanshiraho haleluya ngo tukarira cyane ngo twibutse Isiyoni fata ukuntu twakumburaga u Rwanda mutekeze noneho gukumbura Isiyoni aba bantu bajya Isiyoni ngo bagenda bagwiza imbaraga ikintu cyatumaga bagwiza imbaraga suko umuceri wabaga wiyongereye beti ahubwo nuko babaga bakumbuye Isiyoni bagata bagira essence zirajyana hehe Isiyoni yes yakumbura Isiyoni gusa ayiwe agahita yumva bya bigeragezo byose ibi ni ubusa kuko Isiyoni harahagije Isiyoni haleluya ngo iyo tunyuze mu gikombe cyitwa baka Psalm 84 bene kora ngo tugihindura amasoko ko barahakumbuye bahuye n'ibigeragezo bituma batazi ikintu cyabahumuriza kubatse kugera Isiyoni nta kintu kizagukiza amarira kugeza ugeze Isiyoni n'ukuri pe amen ariko bamaze kujya muri Babylon bicaye ku migezi bakumva imigezi ni myiza ariko ya ça va pas brameze ya ça va pas moi ba francophone gato kuva ya ça va pas tukarira tukibuka Isiyoni ku biti bimera biramera ni ruhande rw'amazi vraiment ni kuri plage munabyumva yi Babylon gusa ni bibazo haleluya harimo za mayimuna n'ibindi byose twari tumanitse inanga zacu tuzimanitse kuko hari zone ujyamo network kabura nibyo nababwiye ejo Yesu yaravuze ngo mutamfite ntacyo mwakwimarira iyo muyamaze kuva ku giti ishami rikava ku giti ushaka kujya gucurangira hirya y'igiti ntibikunda kuko inspiration haleluya aho dukura ni kuri cya giti iyo twavuye kuri cya giti turuma noneho bashaka abantu bumye ngo bababonemo indirimbo batunyaga bazi ko bizakomeza amen Yesu ashimwe umuntu akakubwira ati sha uko kwera ibira bintu biri kuvuga Yesu umupapa kera wari uyoboye n'umuryango umwe ukomeye gutyo umunyamahanga n'umuholande yarari ino n'umugore we yari inshuti yanjye yumva ndiho ndavuga aravuga ngo menyo ngo kuki wapfuye ubusa nariho ndigisha ijambo ry'Imana arafashwa yari yafashijwe arangije n'umuate ntizere arambwira ati nakunze ati wavugaga ati uziko numva ikinyarwanda ati numva ndagukunze cyane nkunda mbonuriye lokante ati wambabare nkaguha akazi muri ONG ndamuganisha umwami nkorera ntabwo naza muri ONG yawe ngo yo kuki umuntu nkawe byapfuye ubusa mu rundi rurimi nyine niho vuga ngo why ni gute abantu nkamwe bazima tubatakaza mwagiye kuvuga biriya bintu ntabyazi bwa mugenzi ngo wakijijwe mu magana y'abanyabyaha yaragutoranyije ariko bene data yabimbwiye ndi mu butayu bwa mugenzi ngo uzahura n'ikigeragezo uri mu butayu ambwiye amafaranga yampa kandi no wari country director w'icyo kigo haleluya ari umunyamahanga ari kumwe n'umugore we urumva umugore we yampamagaye kubivuga kuko abyemera ariko umugabo we ngo mutahe Yesu ahabwe icyubahiro arambwa ati wambabariye kwere koko nkaguha akazi umukobwa nkawe koko hari na kera ndi umukobwa koko amugana Yesu ashimwe ndangije ndamugani ntago nabisimbura nari umugore nyine ariko wenda ndamugani bishoboka arandeba arumirwa akajya abwira umugore n'uyu munsi ajya barashaje we muri retirement ati wa mukobwa ati nuba aracyavuga bya bintu ntabirimo cyane Yesu ashimwe cyane ariko ubu baranjyanye hehe I Babylon mudafite pasiteri nirirwa ndodesha mfite ariko mwavuze ngo amen ariko ndashimira Imana nuko ndayishimira urumva uyu munsi dufite abantu impamvu ndiho ndabivuga nuko igihe cya Nehemiya inkike zarasenyutse ikintu cya mbere ngo cyabanje kubura mu nzu y'Imana ni amaturo abuze ngo abakumirizi n'abaririmbyi n'abalewi uti groupe eshatu abalewi abo n'abatambyi abakumirizi icyo bita gatekeepers amina harimo aba protocol harimo abanyamasengesho gatekeepers harimo nabitwa baririmbyi abo bantu uko ari batatu nabantu bafite main ministry mu rusengero ariko amaturo ngo arabura byameze ngo amaturo abura bagira inzara ko bari full time mwavuze ngo haleluya noneho barangije pastor Yerusalemu nuko yasenyutse batangira kujya gushugurika batangira kujya muri Babylon nyine urumva ugacurangira ahantu bakaguha amadolari 500 na dame Gabjeza uradame
urumva kwa buti singiye gupfira hariya ngo utegereje ngo umwami araje ntaze reka ngende hariya hirya reka njye hirya noneho abaririmbyi abalewi Yesu ahabwa icyubahiro amen impamvu uyu munsi mubona ni intege nke z'amasengesho usanga pastor ari full time same time afite business ishuguri kugira ngo abana bige vuga ngo haleluya ko mutavuga haleluya yavre bwamugeza niko bimeze noneho abanyamasengesho barabura abasenzi barabura abantu batangira kuza muri counseling ntibabone pasteur Yesu ahabwa icyubahiro ibintu bibukunde kubera ko Jerusalem yagize gute yasenyutse biretruva baraha basanga nanone bari ushobora kwihangana bagasenyukiramo gusenyukira hanze gira umuntu umbwira ngo ntuzasenyukire mu maboko y'abapagani batubaha Imana iyo mvuga abapagani rero simvuga bari hanze hariya ndavuga umuntu utizera n'Imana Yesu ahabwa icyubahiro mutamfata nabi nuko urumva kuko abadushaka abatunyaza iminyago badushakiragaho indirimbo aho hantu batangira kutubwira ngo gaho ririmba ya ndirimbo namantangara ririmba ya yindi ivuga ngo ikinezeza ni kimwe yajya kuyizamura ikanga bikaba siboreti na shiboreti bikanga hariya hirya kubera ko bariho bararirimbira aho batagomba kuririmbira umuntu ashobora gufenta ko ari kuririmba ariko iyo umutima uri mu mahanga iyo umuntu ari mu byaha ayo ni amahanga ni byinshi nakavuze nari nateguye ariko ndifuza kugira ngo mfate umwanya nze gusengana nawe abatunyaze badushakagaho ibyishimo bati nimuturirimbire ku ndirimbo z'Isiyoni za ndirimbo mwajyaga muririmba muri women nimwongere muziririmbe hari umuvuga butumwa cyane twemeraga yeze gura nanjye arambwira ati njya nkureba njya nkurunguruka uvuga arambwira ati wansubiza ibihe byanjye byo kuvuga ati nibaza impamvu sinzi ukuntu nabibuzemo atariko nabaye ati sinzi niba narabyigeze ariko yaguye mu mahanga y'i Babylone dufite abakobwa uyu munsi bavuga ati Imana reka maze nshugurike njye gushaka gukora ubukwe iyi Mana ya Apostle nayo banzi ntindiye Yesu ahabwa icyubahiro njye gushaka umutipe nzaba muzana mwafermise ngo uzamwafermisa wenyine ariko kumwafermisa wenyine nabyo ni intambara uzajya kumwafermisa se wabishobora wabanje ukiyafermisa nawe nturabafermi ubwo bumvise afermisa icyo ari cyo nturikomeza uzajya kumwubaka ute na utikuyubatse ibi birahari nimuturirimbire ku ndirimbo z'Isiyoni twarimbira dute indirimbo y'Uwiteka mu mahanga uyu munsi ndashaka kubabwira ngo intanga zari zaramanitswe tugiye kongera kuzimanura saba umuntu wamvugira amen intanga zari zaramanitswe mu rugo rwawe nta mashimwe agicurangwa mutatangiye kubiraba muri hano muri muziki iwawe hagomba kugaruka wa muziki di ya magambo mwajyaga muvuga na sheri wawe amina uyu munsi no kuryagagurana ni Iran na Iraq umwareba iburyo undareba hirya uti tukeneye ko indirimbo zigaruka indirimbo zigaruke bene data nukuri zigaruke urumva ukabona umuntu arahindutse ntacyo mwapfuye ariko kubera ko Babylone irirataka ingo Babylone irirataka itorero Babylone irirataka Babylone yarinjiye ariko turizeye dufite ibyiringiro muri Kristo Yesu yuko batazagumya kudushinyagurira iyi 21 jours yongeye kutwubaka ese murahari yongeye kutwubaka nibande bumvise noneho kubakika icyo ari cyo gatoya amen nukuri Imana igiye kongera kutwubaka ntimugire ubwoba ngo Yerusalemu ni inkwibagirwa ukuboko kw'iburyo kwanjye kugire gute kwibagirwe gukora bivuga ngo Nehemiya yarakoraga ariko umutima uri hehe mwambare mukahavuga wari uri hehe Yerusalemu akarya umutima uri hehe nanyambibutse ba Kristo mwibuke yuko nubwo turatera imbere uri umuntu ukomeye ubatse inzu nziza uratuye muri Kigali sans credit ariko wibuke ko hano atari iwacu wibuke ko turiyubaka dufite aho tujya amen wibuke ko turi aba étranger aha ariko dufite ahantu turi kujya amen